Goku mangara singi, mangara singo. Satani wa gutelu ba. Ngo yitwa mangara singo. Sikujama gusa. Mugati. Mugati rusonye ko. Soni nimugire muwe nguzana cyane ndacu tangiye kwiyemera. So, chitwa. Nanda wandi. Imyenda uzambara indi uzanagurira. Çağdağma bir yer ya kamağın. Ekeğe mi bimba primus? Tamam ya dad. Uyusik keser ha? Keser. Mama garip, bugün mama garip. Keser, o hazır gari mi? Hazır gari, sen hazır çeyir. Uf, kwa gittari nasi? Ufukar ama bitim gori nyoko buj. He? İra ince gira. İnda yarı koçak uzan ugo kovu. Nasıl keser bir cente gütte koku? Bana arguğa vumba vereye mukasuzi mi bangori? Dev, o bursen kuva kongunda vokala, babu ndaza babu yüzü. Babu sizde vok. Sen cecele, mazi min singa enerji, ba ndaza gwa nambi, ba ndzirika. Yaman yada. Nasıl wagiz kwa gata, nere jari konari menyeko? Aşu şu bu. Baka nje mfti şu azı rora bizi kuva çeyre alı sıkırın şuti. Koto tala nye nabi. Yumvase banzi ngugi şu azı mfiti. Hii? Banzi nyumfi. Hii. Na anuftoku yakulu. Yanje gerase wambanye mu cyari wacu. Yagwanyeje Kigali nanye mu kigo ryimbo bamuta. Ariko nkubwiza kuri rero sibyo. Ihasana mfashe ushakiraho ku. Donashaje. Ushakiraho ku. No barakurukanye. Ubu n'imyenda yange araye nyatsi mu nzaguri. Rwa rwavumba bere ngo ni mukase. Uzintu bankore. Kesha bose nge urabizi twabanye neza. Ariko kugira ngo ngucumbikire ndemeza ngucumbikire. Ariko nange urabanze umpeho sha. Nangira banze umihosha nange numva ikintu yesa gira neza nta kibazo ndaguha tujende banze oya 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 boretse nge kugeza ara hepfu ndabizi weho twagera ukaminduka nguhinduka oya reka nkwereka aho bwa hantu twibeta mwaranje hano ni yanje mwaranje hano imbere shaka none nkwereka ahantu heza ndakurya kamwe isa ndagucumbikira sha Ndagenda nguhishe nguhishe Shakesha acha mungu sha uraryoshye sha uraryoshye bura irangegera kirya gikoba ngo ni cha fiete banzaniye ngo murane nacyo cyaranyimyera kana mabi musenge ngiye kugutsimba urumva ngiye kujya nkuzanira relation gutsimbye ku buryo na papa atazabimenya Na kira ngo ni cyamabusha cyagukizanye kana cyagishya uraryoshye sha ndabitanya uraryoshye ariko buri impamvu buri nandishaka gusuzuma buri na cyamabusha nare gitaminge yagara urabeshye zanya mabusha nare musamuye ako sha umurusho buryoshye sha umurusho buryoshye umurusho buryoshye ko sha nubundi uranyahagije Gotumla kabjey. Rujosse kubi. Gotumla kabjey tuğjine. Gotumla şa. Uze kuinjira. Ne yapıyor ne meji? Uze kuinjira kuri Yaşa. Şu be vardı. Nariye bir ne? Ben ama kucumarım franga. Nariye bir. Yüra muhas. Arışın o. Çünkü kumuzun imfungu.
Akira Sheri. Ubundi rero. Ukaramuza ukarabira hano umurope. Hehe. Uburide ngende ndarije byanjye. Nagusakuza. Cyafite cyo kiri gukataka tano kitazamenya kuri hano cyahita kibwira mabuja. Hano ari kujyana yo kwicana izindi gahunda z'akazi kuko papa yarasanze ntari hano ku gipangu akinjira n'imodoka kambura. Ari umva rwose ari gano wasimbuka kanzanira byiri hano haruguru koko ko mabuja arantumye byiri nge nsanzwe nge kugura byiri ho gusa mama agutumye byiri n'uyu gutumye ya mama nakanjya nguriye tante mabuja sara wayanwa byiri nako nguriye rwose nse nge nsanzwe nge kugura ngo mwana wa bose ariko nawe wamfasha Kuko mu mesira tugafasha. Ubizi ntabwo nemerewe kurenga igipangu. Subizi. Wanyubasha. Ukakanzanira hano harugusha. Ahubwo ubeshe unayinywemo hano. Hano bagiye kari mu basilamu. Mu basilamu? Abasilamu se ni abamarayika. Undushaho zibase. Kajya kuzizanira sha. Undusha kumenya kabari ya tukanyegenda ba kangende nyizanira sha cyanda sha onukuru umwana wa boss sha ndayizanira primus mobimba none toka ndanda toka na sha sheringe kumwitaho ahubwo azabyibuha kurusha mabusha cyarya mandazi urumva kuta mandazi Niba ngombwa ngiye mugure n'ikivuguto. Kuri n'ikivuguto ubundi ngiye nyenda muherize. Ubundi twiryamire tukwinyese burusha. Baranaryoshye. Bane takwa futa sha. Sha no muhondo. No muhondo hacya mu. Kujya mutamira murye buri munsi murye buri munsi. Bya bintu najyaga kugura indaya ngo za bitanu. Urazajya renza senyise. Mandaza biri. Urumva? Ni kivuguto cya truwasa kandi nabwo ni favele azajya akoresha desi banza rye rino rinda zirigije namahaye n'ibirayi imana yanjye imvange yayirishye sha nawe cya primusi ashozeho na primusi ahubwo agiye kuzabyibuha kurusha mabusha uramwana ngomba kumwitaho rwose ubundi hamuryohereza mu gitanda Mubanga sha. Kasha kazi no kunyonga. Ko kameze nk'abakongomani mwa. Kabonye kuno kakisha kanyonga. Ari kuno kunyongera kakuzamura kakunyongera kakumanuka hasi kidogo. Noneho kagukubita impande zose. Agosha droite. Mosonjo. Noneho gukubita. Sha ndaza kumubanga nane ndamuca. Tujye gukora noneho ndamukubita nta kinyuma sha ndamuhagurutsa mukubite akabuhagaze kinyuma nako bari sawa sha sheri byuka sanaje cyokanaje sha ariko ngiye kukwitaho ngiye kujurya na mandazi nubwo ngiye nkuzanira n'ikivuguto ahubwo uwo nuzajya unyongera neza Ugiye kuzabyibuha kurusha mabusha. Ase ntukavuga iriya gini. Mama akurusha iki se? Kumurusha ni kirungu cyiza sha. Reka mba mbwire none nasinziye gutya. Mbari uzi ko kugura kanini tutatwita tutabiteganyije. Reka da! Ntabwo njya nteri ndahacya mu ngu. Njyewe akamwana. Nta n'umukobwa wambitse ngo namutinde. Reba makurata. Reba mabusha. Naramutamiye
reba abantu za ba fiyete bose narabatamiye tonde surinyo niyo mpamvu atajya kwirukana iyo mpamvu ubona nkunda sinaramuryohereje niyo mpamvu ubona ahora nkunda nakora amakosa akanga varinga naramuryohereje kandi urumva nawe kumva ukuntu meze neza nakubone yaba rwase ibintu by'ibinini wajya kunajya nirinda si n'ibiki mvuga nademo reka se kuna nini kuri telefone ni telefone n'umuntu warumpamagaye uwa mukozi mugenzi wanjye hano harugo wari ukora kuri kino gipangu ni warumpamagaye urahungaho ndazi kirima bujabyiri kirima bujabyiri mu ngaruki twinyese uranda urambi mbega amapeti ngo aramanuka aramanuka mungeze kuri yaka Abuja, nasıl gidiyorsunuz? Ugunasın. Umurum ya gütmi için yorum vinde tana vamo. İmazi gene gütmi ama saha tanıyor sarışız ama gütmi primus. Esa onu vago bud neyce neyi? Ha son. Erkom abuja uzuk gidiyor mu primusi? Niyince zah? Uzuk atamoreşiş. Uzuk o kunci zah primus ya no. Arıma kunci zah. Gisasu kaçigari. Kuyaka. Kuryamara amasatanu wo buzukuru winjiza mu hano byeri ndabanje mura na papari ngikata gato mba mubitanye nari hanyuma uzukugira ngo ngere hano ndakubwe ni wo kubona ingurube ku musigiti kudaka nunga kabye nunga kabye ese mu hari uburyo nabikumbuye kino ubwo ushaka ngo bazamfate none n'icice kazi baho umugabo wanyu nizera ko ntawakubonye none nta muntu wambonye rwose Mama çakı be. Mama. Yaka. İyi, nakoje mu? Ugeze naho uza kumwere inzoga ngari mama kandi atwite. Bai kamwe. Kamwe? Kamwe none sibonye ubonye hari kazi irya ntuzonye, sibyo? Nakoje no kumwere inzoga muri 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 urugo. Ega yaka sigan suzugura. So, tonye, so. Mama, sorry ba kun da ka kuwanga mi. Na ga zauna ba sai ka kai shi. Ali, ngiri na ka garuka ni bin na gani aga na byihutirwa ariko byibanga. Hari bin amazi misa mbesha byo mu cyaro. Bya wa mugabo witwa Mangura Sungura. Niba Manga Singer ndashaka ambiza ukuri kuri amugabo yadukora aho sibyo. Ngira garuke. Umwihuro we nugaruka kujya ataza ku. Oya. Yaka. Yaka. Preza mavuca. Sana kabdenim. Yaka. Yaka. Burayı mazı. Urayimaze ese ko nari ndikujijisha ngo haratabimenye n'isoro kugira ngo yakuze ibibazo mfite ukamumwereye inzoga ese nari gukora iki kuko nari ndikujijisha uriya muhungu wa bose abimenye ko nawe byari kugukora zana basi niranguze iwe tuto kameze nini nta kibazo kandi kano gakita triangle kageze mu yo kamereza aho mwakore ni bifuru Ihumurize ihumurize umwana arabyumvira mu nda. Ihumurize umwana yumva ukuntu gahumura. Atiramutse rehera. Yaka.
Yaka, na teremusi wandangira hanibi. Teremusi nje nje nkorana nanuzi byombo nje. Nesu yagiye. Sa. Kumaze kumenyera di. Attention we. Attention please kutumba tani. Attention na roketi. Ufite urara mfite onda. Sindongere kukubona n'umutsi numwe ku cyumba cyanjye. Naragusabye uranye. Ntiwanyimye, ntuzongere gukatira ku cyumba cyanjye n'umutsi numwe. Ubundi se wagira ngo nguhe iki? Hano hano niho babariza amateremusi. Ntuzongere last warning. Kimba na boro za pano kuzongera. Nzakubona hano nzaguturitsa waranye magereje. Ubwo nyamwe amenyeranye. Bronze. Sinta yukora ku cyumba cyanjye n'umutsi numwe. Naje sabye kiranyimo none ngo tangiye gukotakata mu cyumba cyo Yaka Gurawugiye umbire umbire n'iki ushaka kunsa muze se none ugiye kumbwira akundi wiri gunsaba nkande eh ubundi yo nkwimye iki yo nkwimye ubundi wangira ute wowe yo nkwimye basunye mebe ubundi se naba nkwiki ubundi wowe kowe urukubona uri umukobwa mwiza hano mu mujyi wa Kigali namaze niba ntari mwiza se wansabaga iki iyo mbikwimye namaze ibyo wanyimye nibyawe nibyanjye nyine I namaze hawe wowe bura uko wewe nta na sentiment nyigufitiye nubwo wambona amafaranga kowe kese nawe ufite izina ry'Imana nubwo wambona amafaranga ntabwo naguha wiho ntasa nzabireka nanjye ntabwo ndafite yo guhana nawe ntanayo pe genda kubwiye by'Imana ujya kurirwa nyikaraga uri kumwunguza ikibuno hano hari abakobwa benshi bafite bwede kurirwa nyikaraga undi ataha amatara ndera kwimye ariko nibyanjye namaze nani byo usana bona genda nanjye singukeneye kurirwa kunzunguza amatara uri utabakobwa bari mu mujyi wa Kigali kabuno gahenga ntaka cyaje ko bakore bakikenye ndonaho ngo afite taye afite kibuno gitangiriye mu mugongo rutwa n'indobo karere bari kunyidunda aruta shusu bwe wanjye aze guhaje fiti hano kwa bose natangiye kunyikaraga yaka izo ndumwe numvaga hano n'izindi musigaye mwifata mu gasakuza hano rwo mu karutero si kira gikobwa mwaya akazi si cyo cyo kiri gutesha umuntu mutwe hano kiri kumbaza amaterimusi ari cyo cyoze ibintu ko nyimba mfite akazi kanjye hano kiba kimbaza amaterimusi muzenze simura mushonda abantu bakuru nkawe muri fata mu gatero nzo urusaku ruhara hejuru mwagiye mu bahamwe kwaje nge nubahira buku ngewe ahubwo ajya nyubangiye we yansanze mu kazi nutamwubaha nawe ntago azakubaha nashaka kugenze make akarakanya nabo ubu ntago ashyishye shinze zanamugonga nari njye guha gasupu nkanakwiyama papa wangiye kubujije kunywa inzoga none nani sonuri gutinya kujya kuzunywera imbere ya mama kandi ubona atwite n'ikibazo afite siko nabuje mama abuje ko twa turi kuganira ashaka kumura mu amakuru muganga yaka ese ngiye ko ari wari mama ngiye yigeze ubona nijyana mu cyumba yaka rero mwiyame mwiyame rimwe kabiri gatatu nzongera kukubona umwenye inzoga hano tuzabyenga iminyagara nzazinywera ku kabari kabiri si ku gatari kure nzajya ku kabari cyane rwose wajya ujya ku kabari ubundi uzihuza hano ku muriki mwese uzi ko wankura ku cumi nubwo mwaba mumemba miliyoni yayo ni gutyo uzahora nyine uzajya unywa inzoga ntacyo uzimarira nzajya njya ku kabari ngende nzinywe nzizane mu nda nzava ku cupa njyewe nzakumarira iki reka wahindutse ukava ku nzoga njyewe mbimwe nta ndirimbo ujya wumva hano ngo gutumira utazabimwe hanyuma twe njye ndimba ushaka kuko mbimbwa njye ndimba kuko tuko nazimwe ndimwe
surumuga ugabutanga inzoga suga barumuga wakurenganya nyine mana ariko kusenda kwiyama tuzanjya kuzinywera nzazinywera ku kabari naga kumuna kugira ni wumve wajya karimirizo yihene ngo narimirizo yihene nariye nizuru ry'ingurube nushaka kuzarya n'ibikoco byazo ntabwo uzi ukuntu igikoco kiryo amavuta kiba gifite uzagenda ukiriye nyine ikintu nkubwiye cyumva urumva